Bienvenue dans le Journal de l'Afrique. À la une de cette édition, le Burundi. Nouvelle attaque à la Grenade. Le Rwanda. Burundi and the Democratic Republic of Congo are urging the UN Security Council to take action against. Depuis des décennies, la région des Grands Lacs est progressivement devenue célèbre, principalement pas pour ses progrès en matière de développement humain, mais plutôt pour des conflits meurtriers qui ont emporté des millions de vies humaines, infligé des souffrances indescriptibles sur les populations du Burundi, de la République démocratique du Congo et du Rwanda. La plupart de ces conflits violents ont été contagieux d'un pays à l'autre, occasionnant ainsi des flux migratoires sans précédent. La régionalisation de ces conflits meurtriers a inspiré aux citoyens de différents pays des sentiments de haine, de méfiance et de suspicion qui ont créé un cercle vicieux que beaucoup d'acteurs aujourd'hui veulent briser. J'avais des amis rwandaises, burundaises et on s'entendait très bien, il n'y avait pas de problème. Ce n'est qu'en 1994, lorsque les Hutus rwandais étaient entrés au Congo, que nous avons constaté une certaine méfiance entre les Hutus, réfugiés Hutus, et les Tutsis qui étaient comme des Congolais. À la suite d'une recherche menée par Interpeace et ses organisations partenaires du Burundi, de la RDC et du Rwanda, les citoyens consultés ont recommandé la mise en place des espaces transfrontaliers de dialogue comme une des solutions pour faire face à la haine et méfiance qui divisent les citoyens de la sous-région. C'est dans ce cadre que Interpeace et ses partenaires dans la région, à travers le programme régional pour la paix, ont initié les groupes de dialogue transfrontalier permanent GDP, engageant les citoyens burundais, congolais et rwandais dans des espaces permanents d'analyse et de recherche de solutions aux défis de la paix dans la région. Mais vous comprenez que ça demande d'être étudié quand même un tout petit peu. La compréhension de tout ce que nous avons mis là-bas. Le succès des groupes de dialogue transfrontalier permanent pour la paix se manifeste progressivement. On voudrait que vous pensiez aussi de ce côté-là pour aider nos voisins. Mukamuligo, médiatrice et membre du GDP Kamembe Bukavu, nous partage ses expériences personnelles et les changements que ce processus de dialogue a induit. Dutangira ziriya nama za GDP nibuka inama ya mbere twagiyemo twayikoreye mu Rwanda, iya kabiri tuyikorera i Burundi. Duhura n'abantu ba Uvira n'abantu ba Bujumbura, Kibitoki hariya duhura Kibitoki. Ariko uwo munsi ngewe navuye mfite ubwoba kuko baraduharabiritse, baharabika ubuyobozi bwacu, baradutuka, ngewe mvayo numva nsa nk'umuntu ugiye kubivamo. Ariko nyuma yaho uko twagiye dukora amaseminaire, uko twagiye dukora n'inama, ubu ngubu klima ubona ari sociale, ubona turahura tukabanza tugatera amabrage, tukagira gute, tukaganira, igitekerezo cyanjye bakacyakira, tukakidebataho, nawe yazana icyo tukakidebataho, hanyuma tugafata umurongo wo kugenderamo. À la suite de la crise politico-sécuritaire au Burundi, l'impact du GDP Bugesera Kirundo ne s'est pas fait entendre. Aline Muhorakei et Jean-Baptiste Nti Dendereza nous en fait une illustration. Baye hafi cyane nta minsi yahera atantelefone. Hama ibintu vyabaye mu Burundi vy'imyigaragambyo, manifestation zabaye je ndi Bujumbura. Bari barashe mwabijye nyine bari barashe musaza wanje. Niho rero telefone amaze kuvyumva arambwira ati none nta kuntu woza. Ndamubwira ati sindabiraho. Batangiye kuvuga ko Burundi bimeze nabi, nahamagaye Aline mubaza uko ameze nk'umuntu wari wabaye umuvandimwe wanjye.
icyo gihe aza kumbwira ko bitameze neza, yari yagiye Bujumbura kureba musaza we wari wapfuye. Ndakumana ntibite se ko ndi abantu barimo guhunga wowe biti. Ariko ndabanza ndaza ndashika mu Kirundo nsanga abantu bose baragiye, ndavuga ati sinohaguma. Niho niyumvira ati twamenyanye n'umuntu w'umupapa kandi je ndi umuntu w'umukobwa biragoye kwitora ngo uje mu rugo rw'umuntu mudamu we ntimuzinanye, usanga biranteje ingaruka mbi. Twabanje guca Kamabuye muri Ngenda turapangisha gato, hama amafaranga aragera igihe arahera. Hagati ngumya kumushakisha nyobera irengero rye, ndavuga nti wenda ubu yaraje ajya ari Gashora, ashobora kuba ari mu mpunzi kuko araza kubashyira impunzi hariya muri transit bakazimura bazijyana Amahamba. Nsa kubwira n'umuntu w'umusirikare ni second lieutenant aba mu brigade bahangaha, nza kumuha amazina ndavuga ntari umuntu witwa kanaka, niba mushobora kujya kubambwira ko bajya iriya Gashora kuri transit, ndamubwira muzambarize mu bantu niba ari ahantu bandika abantu b'impunzi bahunga, uzambara umuntu w'inshuti yanjye twabanaga muri Never Again, ndashaka kuzamufasha. Ca ndabona inimero nari naguze MTN ifise amayinite, ndamuhamagara ndamubwira byose ukuntu bimeze. Arambwira ati ngo nta kibazo, ariko nihutiye kumusaba nimero y'umudamu wiwe, sinamwimvira Rusaka ariko bibaho. Umudamu we turavugana, ambwira ati ahubwo nari ndakwiteza iminsi, ambwira amazina yanje yose, ambwira ko yaranyiteze igihe kinini. Niho nabwira ati nta mafaranga bishika ngaho mfise, barambwira ati sikibazo. Barambwira no ku mugoroba, ndabwira ati sinogenda hano ntazi bwije. Mu gitondo niho yabwira umushoferi yansanze kwibarabara, arambwira ati ni wewe nakayarungitse, hama ndaza. Shitse muhira abana abakozi arabashira muri sala, babwira ati uyu ni Aline ni nka mushiki wanje, muzomubone ngaha nk'umuntu wo mu rugo. Les changements issus du processus de dialogue ne s'observent pas uniquement parmi les membres des GDP. Ces derniers les transmettent également au sein des membres de leur cercle de vie, comme en témoigne Kaite Sijalia, membre du GDP Rubavu Goma. Nitwa Kaite Sijalia, nkaba ndi umucuruzi wambukiranya umupaka. Nkaba curuza imyenda nyigura igoma mu soko rya Virunga. Naje kubona umuryango Never Again mbasha kujyamo, ariko mbere yaho nsubiye inyuma gato nkaba narabanaga n'abakongomani, ariko twishishanya utekereza yuko ushaka kugenda icyo gihe batugiraga nabi, ugasanga bari kuvuga ngo abanyarwanda baje ibintu nk'ibyo, mbese ukarangurayo ariko urumva utisanzuye. Nuko nyuma yaho rero urumva nabanaga nabo ariko nta kwisanzura, nza kujya mu muryango Never Again, mba umumambure wa GDP Rubavu Goma. Maze kuba umunyamuryango baje kutwigisha cyane ku mibereho yo kubana neza n'abaturanyi, cyane ko nta nicyo dupfa. Ubwo bakomeje kuduha inyigisho bya bindi uko nafataga abakongomani, biza kugenda bimvamo, numva ko nimba umukongomani umwangiriye nabi atari bose muri rusange. Ubwo ibyo byose biba ibyiza nakuye muri GDP kubera ibiganiro bagiye baduha. Baza kutubwira ko tugomba kubisangiza na bagenzi bacu, abo tubana mu miryango aho duturuka. Nibwo naje kwegera mugenzi wanjye, nawe twaracuruzanyaga ariko agatinya kwambuka kubera ibyo byinshi yabashaga kumva. Ngenda musobanurira uko batubwira kugira ngo mbereke uwo nabashije guhindura. Nakundaga kuvuga mu biganiro, umuntu twakoranaga. Mwaramutse. Yego. Amakuruzi. Uyu ni umwe mugenzi wanjye dukorana, nabashije guhindura bitewe n'ibiganiro nakuraga muri GDP. Usibye no kuba dukora akazi kamwe, turi n'abaturanyi. Ubwo kwa kundi uhera mu rugo iwawe ukagera no ku muturanyi, nirwo rwego nawe namugezeho. Ibyo ari byo byose mbasha kumubwira ibyo mvana mu biganiro, cyangwa muri make nawe ari bubibwirire uko byagenze.
kuri njyewe ntabwo nari ndumwe mu bantu numvaga nta kwambuka ngo njye muri Kongo kubera ko reba turahaturiye wajyaga wumva umuntu ava yakubwira ngo umva hariho nabo biciragayo muri Kongo nuko cyakoze no mu bajyaga kurangura jari yawe yari yaratinyusa akajya arajyayo ariko njye ntago najyagayo nari ndumwe mu bantu bajyaga bamutuma haya nabwo ati njye sinshaka kujyayo numva mbese mfite ikibazo cyo kujya muri Kongo noneho n'umutware wanjye byakarusha afiteyo na nyina wabo ntago yiyo tinyuka ngo ajye muri Kongo ku buryo bageze naho bapfisha baraduhamagara ngo bapfishije ariko cya kibazo cyo kumva muri Kongo umutekano waho mubi turanga ngo ntago twajyayo nuko ariko byageze aho jari yaranyegera arambwira tumva mama Diane muvandimwe wanjye muri Kongo nta kibazo gihari nta kibazo gihari dusigaye duhurirayo n'abakongomani ugasanga batwisanzeho natwe turisanzuye none nakubwiza ukuri ngwino tujyaneyo nawe mbese ujya kwirebera manza ndabyanga yambwiye ubwa mbere ndabyanga mbwira ubwa kabiri ariko nawe ntandenguhe mu kumutuma akambwira ati ntacyo niba udashaka kujyayo ndacyo ngenda gutuma ningutuma nuntuma ndagutumikira nuko jari akajya ngirayo noneho bigezaho ndatinyuka ndavati tugende ariko ngenda ari nka kwa kundi mbese bari gukurura nuko ngezeyo cyakoze mbona ndaranguye nta kibazo mpuye nacyo turataha nejo ndongera nsubirayo nta kibazo ubu ngenda nisanzuye ku buryo n'abakongomani ubwabo basigaye batwibonamo. À part leur influence auprès des membres de leur cercle de vie, certains membres des GDP ont pris des initiatives plus ambitieuses dans la transformation des autres membres de la communauté. Emerence Mukankubito est membre du GDP Rusizi Bukavu et vient d'une organisation de la société civile locale. Ngira ngo muribuka rero ko umushinga wacu no guharanira amahoro ariko tugira dute twiteza imbere. Mukaba mufashijwemo na Réseau des Femmes ishaka ko abagore bo mu cyaro nabo baharanira amahoro mu murimo wabo ariko banaharanira kugira gute kwiteza imbere. Nitwa Mukankubito Emerence nkaba ndi muri groupe de dialogue permanent transfrontalier Rusizi Bukavu. Nkimara rero kumva ko ndi muri iyi groupe de dialogue permanent iharanira amahoro byabaye byiza ko mbiganiraho n'umuryango nkomokamo. Dushobora gukora umushinga natwe twumva ko mu byo dukora twakagombye kugira n'uruhare natwe noneho guharanira amahoro kuko burya iyo umuntu adafite icyarya adafite uko ariho guharanira amahoro biragora. Dukora umushinga rero twise consolidation de la paix par le renforcement économique des femmes. N'abagenzi banyu bikongo ndagira ngo muduhe ubuhamya ku rwego rwo guharanira amahoro. Muzi ko umushinga wacu ni uguharanira amahoro ariko tuniteza imbere. Twageze imibanire myiza tumenya uburyo tugomba kwambuka tugongesheje ntidutere ikibazo kuri duwane ndetse n'igihe twatahaga imipaka batarayigira tukamenya ko tugomba gutahira isaha mbega tukitwararika. Le processus de dialogue transfrontalier n'est pas passé inaperçu chez les décideurs politico-administratifs au niveau local. Joséphine Ouibambe, point focal de Never Again Rwanda dans le district de Rusizi, nous partage la perception de ces derniers sur ce point. Haje kubaho rero ko mumeya tubaza ati se byo mukora ni ibiki mugeze ku biki tuza kugira amahirwe rero ko Never Again dufashije gukora restitution. Twakoze restitution dutumira abayobozi banyuranye abamadini ab'inzego zitandukanye tujya kubereka ibyo twagezeho ku byo biganiro twayikoze rero mu mpera z'umwaka ushize kwa 12 twereka abayobozi ibiganiro twagiye tugeraho. Hari filime zari zagiye zikorwa zerekana uko twagiye dukora ibiganiro uko abantu bagiye batera imbere mu mitekerereze no ko abantu babona abandi. Ubwo rero iyo filime twarayerekanye
muri institution meya arayishima. Kuganira nk'abaturage nk'imiryango ifite inyota y'amahoro, imyanzuro mwavana aha ngaha turasaba ko mwazadufasha ikazatugeraho muri iyo nama tuzaba turimo nk'abayobozi b'imijyi. Tuzaba twese turi hano kuva ku wa mbere tuganira ku mahoro. Nuvuga ngo ibyo mwavana hano biraza kudufasha ko dukomeza kuganira kuri biriya. Yewe turasaba ko n'abayobozi ba Never Again badufasha ako gafilime n'ubwo bushakashatsi mufite mukaba mwazabiduha tukabishyira muri package y'ibyo tuzahereza abo bayobozi kugira ngo batahe bagira icyo basoma. Le travail de GDP tient Chantal Ntaganza à cœur et c'est avec raison. Congolaise de nationalité, elle réside dans le district de Rubavu, Rwanda, de l'autre côté de la frontière de la RDC. Savile fura nagiye gusa turaganira mubwira ukuntu iwacu babyanze pe. Basi tuganira nk'umuntu twakuranye. Akabirezone yako akapata courage ye peke kwenda kunyumba. Ngeze mu itsinda twaraganiriye dusanga bimwe mu bidutanya ahubwo ari ibitekerezo bitubamo ariko mu by'ukuri atari byo. Maze rero guhinduka byabaye ngombwa ko mfata iya mbere kugira ngo nanjye mpindure bamwe mu bameze nkanje. Nahereye ku bavandimwe banje ndetse no ku nshuti zanjye. Quelque temps nikapata rafiki mchumba donc. Garso akaambia ifunde nionesha bapara wazazi yako. Tukavuka mpaka tunaenda Mkongo, Mgoma. Kenda muonesha wazazi yangu. Sawa alisikia sasa ni Munyarwanda serekada. Hawezi olewa na Munyarwanda. Kule watu hapana bakwake ba bien hapana. Hawezi ishi mu Rwanda uzolewa na Munyarwanda utaolewa tu hapa Mkongo. Biba ngombwa ko umusore n'umuhungu ko bakundanaga bo barishingira barabana. Nyuma yaho rero umukobwa yabaye nk'igicibwa iwabo bitewe nuko yakoze ibyo ise atashakaga. Mega so tukwa napendana. Tukakuwa obligé kuishi pamoja. Sa papa alisianisha ishi na ule bwana. Akanisirikia na telefoni na kwa neta na nikupe. Na balo kwangu kabatila mwile roho ase munisisikia ke mulivuka mndata salimia dada yenu. Na bakakuwa na lero ya kusema hatutavuka kakule dada bakie peke benya alipenda ipeke afanye basi. Nyuma byabaye ngombwa ko ntangira kujya nki wabo nkaganiriza ababyeyi be. Byo byose nagiye mbyumvisha sinabwe se igihe imyaka ingahe yabaga mu Rwanda mutabana ko ntacyo yabaye. Ntabwo ise kubyumva biragoye cyane ariko uko nagiye nganiriza nawe nuko abagabo ntabwo bajya bemera ngo birure ko bemeye ariko mu by'ukuri iyo umurebye usanga yarahindutse. Nilizala nikasikia papa natumana balokana ananita kwanza yeye peke. Uko bien, niko bien. Asulizala wana nilizala. Sawa. Kama hata balokwa ku ba adresse kwenye huko banakuya kusalimia. Niko na balokwa banakuya nisalimia. Après polepole ngakuwa nasikia na washanga wananja niita ba papa mdogo tunanja ongea wote wakosha nikatala. Hapa nyuma akanitelefone njoo vile tunataka mata batu ya kidogo ba papa mdogo wa shangazi yako bajiorganize bakia kusalimia. Bakia nisalimia kwa nyumba boye hapategiza ya kuvuka juu ya kazi anatumikaka. Mimi akatuma bandugu yangu nikaona wanakia nisalimia na nikasikia na furahi sana na nikaenda nikaambia furaha merci kwa ulinifanyiziaka. Les réalisations connues à travers ces espaces de dialogue transfrontaliers dépassent ce cadre d'un petit groupe d'individus rassemblés pour discuter des solutions aux défis à la paix et à la cohabitation pacifique. Elles ont des effets réels sur une grande masse de la population transfrontalière à travers des actions communautaires de solidarité pour aboutir à une paix durable dans la région des Grands Lacs.